kujya mu bintu byuzuye utakoreye nta jambo bigiramo nta ruhare ubigiramo nushaka gutegeka uzasanga ubigezemo ukabiriramo ukirirwa nta n'igihumbi ufite kandi uri muri etaje uyiririramo cyangwa ugendera no mu modoka abantu bazi ko unezerewe ugera ahantu ugaparika ukarira. Ifuze gufatanya n'umugabo wawe niba ubona afite icyerekezo cyiza, afite ibitekerezo byiza, afite avenir, mufatanye musenyere umugozi umwe, mufatane amaboko, ntaho mutagera. Abantu bahuje ntaho batagera. Uzi ko abasore bagejeje icyo gihe cyo gushaka avuga ati mfashe umwanzuro wo gushaka, aho kugira ngo ashake umukobwa yashaka umufiyemeri wabyaye cyangwa agashaka umudivorce. Kubera iki? Bakubwira bose ikibazo kivuga ngo abakobwa b'iki gihe ntibari serious, ntago bazi urugo icyo ari cyo. Ikindi cya kabiri bakunda ibintu, nta rukundo bafite. Nyine barabafashe nka kwa kundi bavuga ngo umukobwa umwe agatukisha bose, kuko ari ikibazo kimaze gufata indi ntera kandi cyiganje, bose babashyira mu gatebo kamwe kugira ngo azamenye umukobwa uri serious ugamije kubaka, atagamije ibintu. Urumva nyine ikintu umuntu akora ikintu ari umwe cyangwa babiri batatu bakica sosiyete. Rero icyo kintu hanze aha ngaha mu rubyiruko kirahari, ukimenye unakimenye. Ugasanga umuhungu w'imyaka 35 arashaka gushaka umugore w'imyaka 35 cyangwa umuruta. Wamaze uti se ni ukubera iki? Nibo bazi kubaka. Abakobwa ntago bazi icyo bashaka, barasireyinga, bararyoshya, barashaka uburenganzira burenze, barashaka ibintu tudafite. Urumva? Barashaka ibirenze, arashaka kuza mu byuzuye kandi nta ruhare yabigizemo. Ugasanga rero icyo kibazo hanze hakirahari cyane cyane. Ariko iyo crush hari n'igihe itava mu rukundo igakomeza ari irari. Icyo cya crush iyo umaze kubona icyo washakaga bihita birangira, wa muntu ntumenya niba yigeze no kumukunda. Ubwo rero umenye ko hari abahuzwa n'iyo crush, wa mugani wanyu, bikazamo irari, mugahita mukundana, mukavansa ubukwe mukabana, cyangwa akaba yakwakana avance. Abenshi birangirira muri avance. Avance y'icyuga. Urashaka umuntu ushobora kutamenya avance icyo ari cyo. Oya, ni kwa kundi umusore ahura n'umukobwa akamukunda nyine yamukubise iyo physical appearance ye, uko agaragara, figure ye, uko aseka, nk'uko nguko useka neza, urayibona. Hanyuma rero ryarari nyine rigakura. Na Bibiliya niko ivuga ngo irari riratwita, ngo rikabyara, hanyuma rikabyara icyaha kikabyara urupfu. Urumva? Noneho ugasanga gutumiye aho aba, bikarangira muryamanye. Muryamanye imbere y'ubukwe. Muryamanye imbere y'ubukwe, ahubwo mbere yo kugirana no gupanga ubukwe hari ikintu murapanga. Nuvuga ni avance. Hari abahungu bari serious muri iki gihe bashaka gushaka, wenda bafite ubwoba bw'ayo makuru atari meza, ari nabo nasobanuriraga ngo ntibakageneralize. Wowe settinga goals zawe ku rugo ukeneye, kandi umenye ko uzabigiramo uruhare kugira ngo urwo rugo rube rwiza, ndetse urwanire gutsinda amateka wanyuzemo cyangwa y'ibyo wumvise. Ahubwo wowe uharanire kuba intangarugero, kuba urugero rwiza. Uwo ni umuhungu mbwira. Hanyuma rero abahungu biteguye gushaka, reka nongere mbasuhuze kandi mbifuriza ibihe byiza. We mukunzi wacu hano kuri Juri TV, udukurikira mu Rwanda cyangwa se uri mu mahanga, ahantu hose waba uri, amahoro y'Imana abane nawe. Niba uri mushyano ukaba utakanda subscribe, nagusabaga kuyikora. Nika kajambo k'umukara nk'ibisanzwe kari mu Cyongereza cyangwa se s'abonner mu Gifaransa, gukanda no kukazogera ko ku ruhande kugira ngo uzajye uri updated igihe cyose twaprodinze video nshyashya. Nk'ibisanzwe rero ntago mba ndi jyenyine igihe cyose, mba ndi kumwe n'undi muntu. Uyu munsi nakiriye umukozi w'Imana, umumama mwiza cyane, nkunda cyane,
tugahe ikaze kuri Juri TV. murakoze cyane. Byamazina nkuzo nzi ko witwa Mama Queen niryo zina nkuzeho. Ariko ashobora kuba ari nk'umuntu wa mbere ukubonye bwa mbere kuko ntago abantu bose ariko bakuzi. Ku muntu utakuzi Mama Queen ni muntu ki ni muri rusange wabibwira? Urakoze. Reka mbanze ngushimire ko unyakiriye kuri Juri TV. Amazina yanjye ubundi ni Mutamba Jacqueline. Mama Queen urumva ni agasirino k'umwana. Imfura yanjye yitwa Queen. Ndi umumama w'abana 5, ndi umuvugabutumwa, ndi umujyanama w'imiryango, ngira na sheni cyangwa cano yitwa Isanamitima ibaho ibiganiro by'imiryango. Yego. Ngira ngo nuko nakwivuga. Iyo cano aka kanya umuntu uri kutureba ahita aganaho naho agenda areba ibiriho. Ntiyibagirwe kandi nawe gusiga ko subscribe. Mama Queen, amakuru se? Makuru meze neza. Twagusuye, watwakiriye, twabyishimiye. Murakoze cyane. Mfite ibibazo byinshi rero nk'umuntu navuga wigisha kandi yigisha ijambo ry'Imana, akagira n'ibyo yigisha haba ku bashakanye, haba ku rubyiruko, haba he na hehe, ibintu navuga byubaka umuryango nyarwanda. Mama Queen, ubona ikibazo kiri gutuma muri iyi minsi cyangwa se reka mbibaze gutya, urubyiruko dufite mu Rwanda cyangwa se wenda no hanze yarwo, kuko hari n'abanyarwanda baba aba diaspora kandi ari urubyiruko, ubona bafite gahunda yo kubaka? Urakoze kubw'icyo kibazo cyiza kandi turi bufashe urubyiruko rwinshi. Urubyiruko muri rusange abenshi, ne kuvuga ngo bose, ariko abenshi muri iki gihe ibintu byo kubaka barabitinya pe. Biterwa n'iki rero? Ubundi muri rusange urugo ntabwo ari ahantu mu ndabo ziteye abantu bajya kuryama. Nta nubwo ari puranka nk'uko benshi babitekereza. Nta nubwo ari filime, nta nubwo ari no kujya gukina igihinde. Ahubwo urugo ni inshingano. Ni inshingano kuva mu itangiriro. Imana ikirema isi n'ijuru yatangiriye kurema umuryango, niho yaremeye Adamu na Eva. Yego. Ibashyira muri Edeni, iravuga ngo murinde ibyo mbahaye, mubikorere, mubihingire, mbese mube responsible, mufate iyo nshingano. Rero umuryango ni inshingano kandi ikomeye. Rero urubyiruko muri iki gihe batinya inshingano. None ko numvaga njyewe nakuze numva ko iyo umuntu agiye mu rugo aba agiye mu ijuru rito. Njyewe niko nakuze mbizi, kuko ngira ngo sinzi niba wenda no muri biriya byaba birimo ko urugo rushushanya ijuru rito, sibyo? Urugo rwiza ni ukubeshya. Noneho urugo si ijuru rito? Ntabwo ari ukubeshya, ariko mu by'ukuri kugira ngo urugo rube ijuru rito ntabwo ari ibintu byikora, bikorwa n'umugore n'umugabo bashakanye. Ba nyir'ubwite babigiramo uruhare kugira ngo rube ijuru rito. Ba nyir'ubwite nibo babigiramo uruhare, ari nayo mpamvu urwo ruhare abantu barutinya, kuko inshingano yo kugira urugo paradizo cyangwa kugira urugo ijuru rito ntabwo ari inshingano yoroshye. Gute rero? Niyo mpamvu ubona ntanga urugero mu gihugu cyacu, amategeko yaho niho mba niho nzi, umuntu utagejeje imyaka y'ubukure ntibemera ko ashinga urugo. Yego. Kubera ko ntabwo aba yari yagera ku kigero cyo kwihanganira za nshingano cyangwa kugira ubushobozi bwa za nshingano. Biba birenze ubwenge bwe, biba birenze ubushobozi bwe, biba birenze kapasite ye. Niyo mpamvu noneho bashyiraho imyaka y'ubukure kugira ngo umuntu ajye mu rugo. At least nuko baba bazi inshingano agiye gufata.
nuko baba bazi inshingano agiye gufata ko zitoroshye. none se hagati y'abahungu n'abakobwa abafite ubwoba bw'izo nshingano ni abakobwa cyangwa ni abahungu? Ni bose, ariko navuga ngo umubare munini utinya cyangwa uhunga izo nshingano ni abakobwa. Umubare munini. kandi abagabo aribo babuze kubera yuko abakobwa dufite umubare munini urebye ubona abakobwa ni nk'aho ari twe benshi kurusha abahungu. mbona ahubwo nyine abahungu kubera ari bakeya abagabo ari abibura. ntabwo abagabo babuze. none se abakobwa batinya inshingano gute kandi ahubwo ngira ngo urugo inshingano nyinshi ziba ari iz'umugabo? inshingano z'urugo ni iza babiri, usibye ko umugabo aba ari head of the family, ari umuyobozi w'urugo, ariko mu by'ukuri inshingano z'urugo ni iz'umugore n'umugabo bose. baruzuzanya. bose baruzuzanya. abakobwa batinya iki rero hagati aho kugira ngo abakobwa n'udukurikiye rero twumve? abakobwa icya mbere bakunda freedom. nabivuga gute mu kinyarwanda? ubwigenge, liberty, uburenganzira. kandi buriya niyo wumvise ijambo uburenganzira bivuga kurenga umuhanda, kurenga inzira. ntabwo mvuye inshinga. uburenganzira. yego, uburenganzira. kwigenga ukagera aho urengera. ariko tukabyita uburenganzira bwanjye. uburenganzira bwanjye gukora ibyo nshaka, ni uburenganzira bwanjye. hari ibyo ntarakemura, sindi enjoying uko bikwiriye, hari ibyo ntarageraho, hari ukwinezeza ntarageraho. rero bagashaka kuguma muri iyo liberite, kuko urugo kubera ko rufite inshingano nyinshi ntabwo urugiramo ngo wigenge uko ushaka. of course umugabo iyo uhageze urumva uri mu nshingano ze, harimo ibyo ubutakigera. ega nubwo umugabo atagukanira na kondisiyo y'ubuzima ubayemo ubwayo byagukanira, kubera yuko niyo wabyaye biba byahindutse, ntabwo wasiga uruhinja mu nzu ngo ugiye muri buwate. none se ubu ngubu reka dufate urubyiruko rw'ubu ngubu turugereranye n'urwa kera. ubu ngubu hari ibishuko byinshi. hari kuba wa mugani dushaka ubwo burenganzira, dushaka kwigenga. hari no kuba nyine abakobwa bose basigaye barabaye, sinzi imvugo niba ari sindasobanukirwa neza slay queen ngo ni umuntu umeze gute, kuko abantu benshi basigaye niyo uri kuri Snapchat wireba bavuga ko wasireyinze. ahubwo nyine hafi ya bose basigaye bashaka kuba slay queen. ariko se mu by'ukuri ni icyo kibazo kiri gutuma badashaka, cyangwa ahubwo abahungu nabo baratinya inshingano? hariho ubukene. abahungu nabo hari ikibazo kimeze gutya. kubera ko abantu bakuriye mu mateka atandukanye, cyane cyane mu gihugu cyacu, hari abakuriye mu miryango ababyeyi babo batubatse neza, bagakurira mu makimbirane, bakabona bashiki babo, bakabona inshuti, bakabona imiryango itandukanye, cyangwa se bakumva n'inkuru z'abana biganye bakorana. noneho bagafata ubwo buzima bakabujeneraliza, akavuga ati n'ubundi nta gikwe. iryo jambo ngira ngo nta gikwe byavuye riri komoni. noneho ugasanga bibaciye intege, akavuga ati ubundi se ndajya kubaka nzubaka urumeze rute na mama na data bitarakunze. si ukuvuga ngo wenda urubyiruko rwose rukurira muri iyo miryango irimo amakimbirane, ariko mu muryango rwose ukundanye, hari imiryango ikundanye imeze neza ifite n'ubuhamya bwiza, ariko bumva n'amakuru. kugira ngo ibintu byo kujeneraliza nibyo ntajya nkunda. ntabwo uko mama queen yubatse ariko abantu bose bazubaka. ntabwo uko inshuti yawe yakuriye mu makimbirane ntabwo ushobora kubifata ngo ubigire rusange. navuze ngo urugo rugirwa paradizo, rugirwa rwiza n'abantu babiri, umugore n'umugabo. mwebwe mwarugize rwiza rwaba rwiza. ni ukuvuga ngo abatarashoboye gufata izo nshingano nyine batinye inshingano cyangwa ntibumvikane, hari umwe wabigizemo uruhare mu bashakanye. yego, ko byagenda kose. rero ibyo twakabaye tubyigiraho bikaba isomo,
ahubwo niba waranakuriye muri aya makimbirane ugakura urwanisha kuvuga ngo ibyo nabonanye mama na data ibyo nabonanye iwacu ntibyari byiza dore icyabiteye njyewe nzaharanira mu buzima bwanjye kukirwanya ariko ntibibe intandaro yo kugutsikamira cyangwa kuguca intege cyangwa kukunaniza kuzubaka urugo rwawe neza kandi rugakomera. none si ubwo ngubwo abahungu ntibagendera muri ubwo bwoba abakobwa hanjye abakobwa bo ni ikihe kibazo bafite iki gituma badashaka gushaka bashaka ubwigenge abakobwa bagashaka ubwo bwigenge bagashaka kwisiringira ubwo ngubwo ababyeyi be sinzi ikiganiro mperutse kubona cya kenisi ariko uvuga ngo ababyeyi beje mu niba yarabitaga ngo ni ibirara sinzi ukuntu yabivugaga iki kiganiro gusa nyine byari fani ariko ibintu yavugaga byari byo bikoze utuntu tw'uducarenje ukuntu bagaragaza nyine ababyeyi b'iki gihe ukuntu nyine bibaza ababyeyi b'ejo hazaza uko bizaba bimeze bitewe n'ukuntu urubyiruko rw'iki gihe rurimo kwitwara none se ubona hakorwa iki kugira ngo ubwo bwoba bafite bushire n'abo bangabo bakeneye ubwigenge bumve ko bagomba guca bugufi bakajya mu mago hakorwa iki cyangwa nyine ubwo iby'ubwo nta gikwe nyine wa mugani wawe nk'umwigisha reka bari kumwita nk'umwigisha aba bana aba bakobwa aba bahungu bitegura gushaka ingo ariko ukabona bageze mu gihe cyo gushaka ariko ukabona nta gitekerezo bafite kandi atari kuvuga wenda hari umuntu ushobora kubaza akaba yavuga ati nta bushobozi ndagira bwo kubaka urugo ariko umuntu ashobora kuba afite n'ubushobozi bwose afite buri kimwe ariko kugira azubake aha data tubahiye nama. Rero hari ibibazo byinshi mu rubyiruko pe wenda tutasobanura mu kiganiro cy'uyu munsi ngo tubirangize byose uyu munsi ariko mu by'ukuri hari abahungu bari siriyasi muri iki gihe bashaka gushaka wenda bafite ubwoba bw'ayo makuru atari meza ari nabo nasobanuriraga ngo ntibakajeneralize wowe setinga gorizi zawe ku rugo ukeneye kandi umenye ko uzabigiramo uruhare kugira ngo urwo rugo rube rwiza ndetse urwanire gutsinda amateka wanyuzemo cyangwa y'ibyo wumvise ahubwo wowe uharanire kuba intangarugero kuba urugero rwiza uwo ni umuhungu mbwira hanyuma rero abahungu biteguye gushaka ariko nanone bakaba bafite ikibazo cy'abakobwa abakobwa muri iki gihe bakunda ibintu abenshi bakunda amafaranga ntashobora kuvuga ngo ndahaguruka kujya gushaka umusore twiganye turi kuri revo imwe urangije iniverisite cyangwa utaranayize udafite akazi kamuhemba amafaranga wenda ari mu kigero cya 700 kuzamura 700 kuzamura miliyoni n'igice cyangwa bafite inzu cyangwa bafite imodoka nyine agomba kuba afite ubwo ni ubutunzi ko ariko mbivuga agomba kuba afite ubutunzi cyangwa icyo mu cyongereza bita first needs kandi akirengagiza ko bariganye barangana bari kuri revo imwe wenda niwe Imana yanamugeneye ariko kubera ko atarabona ubwo bushobozi ibyo bigatuma mubenga kandi wenda ari ryo ryari isezerano ibindi byose arabyujuje aho kubera ko adafite amafaranga adafite ibyo byose yifuza ibyo abiziri kandi noneho niba ushaka kujya mu byuzuye utakoreye ntabwo uzabigiramo amahoro uti gute icya mbere hari ibyo bita ivangamutungo yego mu gusezerana umukobwa muri iki gihe yabonye umuhungu afite ibintu ntiyemere ko bavanga umutungo ntabwo abyemera ariko hari n'abasezerana ivanguramutungo abakobwa ntibaryemera kandi naryo rirahari aravuga ati sheri niba tutavanze umutungo ubwo ntunkunda bivuga ko hari abashaka batagetinze wa mutungo nta rukundo rurimo urumva atari ikibazo umugore n'umugabo bagakwiye gusezerana ivanguramutungo yego se baba bashyize hamwe uzi impamvu cyane ni uko ubona hasigaye hari ibintu by'ubwicanyi biterwa n'imitungo nk'umukobwa agahaguruka
akaza muri iyo mitungo ariyo atagetinze, yego, yahagera bamara gusezerana ivangamutungo agatangira kumuteza amahoro make, agatangira kwigenga, agatangira gushaka bwa burenganzira burenze kugira ngo abone impamvu ya divorce bagabane ya mitungo, kandi wibuka ko atagizemo uruhare na rumwe. Urumva atari ikibazo. Noneho umugabo yakwibuka ko ari we byavunnye wenyine, kandi noneho yashatse afite intego yo kubaka, arabona undi yaje atagetinze ya mitungo, agashaka ngo bagabane 50-50. Urumva ko ari ikibazo gikomeye kuza kugabana ibyo utakoreye kandi ukaza ari ibyo utagetinze, nta rukundo ruhari. Niyo mpamvu abahungu muri iki gihe n'abafite amafaranga n'abafite n'iyo mitungo aranayihisha, akavuga ati rero kambyandike kuri mama, kambyandike kuri mushiki wanjye, uyu mugore nzabanze mwige ndebe ko kuko yazanywe n'urukundo cyangwa ari imitungo. Yamara kubona yarazanywe n'urukundo akagenda abihishura buhoro buhoro. Niyo strategy. Ubu niyo strategy. Ariko hari ikintu nibaza, hari akantu umukanya uvuze ngo hari n'igihe umuntu Imana bari baramugeneye. Ese birashoboka ko ushobora kubana n'umuntu Imana itakugeneye? Yes. Hanyuma rukaba urugo? Reka mbisobanure kugira ngo abatwumva tutabaheza mu gihirahiro. Hari igihe uhura n'umuntu mugahurira ahantu mwambaranye mu bukwe, ni naho urubyiruko rwinshi rusigaye rukunda guhurira, cyangwa murakorana no ku mbuga nkoranyambaga abantu basigaye bahura, ku ma Facebook, kuri Twitter n'ahandi, akirebera nk'ubwo bwiza bwawe. Yego, uri na mwiza by the way. Noneho bukamukubita atitaye ku bindi bintu, mugatangira kwandikirana, mugacata. Ni ukuvuga ngo hari abahura irari rikabakubita bikurikije na physical appearance. Irari sinzi niba ryumvikana. Irari uratisobanure gute? Gusa irari ntiriramba. Aha. Noneho ubwo mukandikirana ni nka crush, ariko crush ngira ngo ni urukundo, ngira ngo oya crush ni uko umuntu wamubonye ukamwishimira, wenda crush ishobora kuvamo urukundo. Ariko iyo crush hari n'igihe itavamo urukundo igakomeza ari irari. Icyo cya crush iyo umaze kubona icyo washakaga bihita birangira, wa muntu ntumenya niba yarigeze no kumukunda. Ubwo rero umenye ko hari abahuzwa n'iyo crush, wa mugani wanyu bikazamo irari, mugahita mukundana, mukavansa ubukwe mukabana, cyangwa akaba yakwakana avansi. Abenshi birangirira muri avansi. Avansi y'icyuga. Hari umuntu ushobora kutamenya avansi icyo ari cyo. Oya, ni kwa kundi umusore ahura n'umukobwa akamukunda nyine yamukubise iyo physical appearance ye, uko agaragara, figure ye, uko aseka, nk'uko nguko useka neza, urayibona. Hanyuma rero ryarari nyine rigakura, na Bibiliya niko ivuga ngo irari riratwita, ngo rikabyara, hanyuma rikabyara icyaha, icyaha kikabyara urupfu. Noneho ugasanga gutumiye aho aba, bikarangira muryamanye. Muryamanye mbere y'ubukwe. Muryamanye mbere y'ubukwe, ahubwo mbere yo kugirana no gupanga ubukwe hari ikintu murapanga. Ni ukuvuga ngo iyi ni avansi. Iyo ni avansi. None se yari akabazo k'amatsiko. Ese ubwo turarangije ko n'ubu ufite ibibazo. Tukiri kuri iyo avansi, hari ikintu nshaka kumenya. Nk'ubu hari nk'ujya gufata iyo avansi atari no kuvuga ngo ni crush, rwose anafite gahunda, kuko ntabwo hari abaryamana batari abana bakarangira n'ubwo bukwe bubaye bakajya n'ubukwe bwiza, I mean urugo rwiza bigashoboka. Hari nabo birangirira aho ngaho ya avansi ikaba avansi. Ariko hari abantu, hari nk'umutwe kuganira arambwira ati ntabwo ni n'umukobwa, ntabwo nabana n'umuntu ntararyama, tugase nyine nkasanga ni ikiremba, nabimenyane. Hari igihe abakobwa nabo bakeneye avansi. Ni ukuri penye yarambwira ati nta kintu burya twavuga, tugase nsanze ari ikiremba, ngomba kubanza kumenya niba ari muzima. Abakobwa benshi rero niho ibintu bibacangiye, niho bigipfiriye. Niho bipfiriye.
nk'uko wamukunze ukamwizera sibyo ukizera ibyo akubwira bimwe wabonye cyangwa ibindi utarabona niko uba ugomba no kumugirira icyizere kuko icyizere nicyo cyubaka ntabwo icyizere kizanwa n'izi avansi nk'uko wamwizera no ku bindi niko wakwizera ko ari muzima uzi ikibazo cya avansi ikibazo cya avansi gishobora gushirana n'iryo rari bikarangirira uzarebe iyo umukobwa umusore amuteye inda akamubwira ngo ndatwite byonyine igihe urukundo rutaruyenga abasore bahita avuga ati inda ni iyanjye ndayemeye dukomeze dupange ubukwe tubane ni bake pe kenshi aba ari umuntu wawe pe imana yaguhaye ari isezerano ryawe ariko iyo ari ryarari ntabwo mushobora gukora ubukwe arakubwira ati ni ngewe utera inda jyenyine hanyuma iyo mukoze ubukwe atari imana yakugeneye niho divorce ituruka cyangwa murakomeza mukabana n'ubundi ibyo byo ntabwo nabijeneraliza sinshaka no kubivugaho kugira ngo bitagira abo bitesha umurongo ariko mu by'ukuri ibyo by'abantu bahuzwa n'irari kenshi ntabwo aba ari isezerano ryawe ahubwo muba mwahujwe n'irari mwamara no kuryamana ryarari rikaba ryashira cyangwa se kubera emosiyo umuhungu akaba yavuga ati rero namuteye inda none muhemukira wanamuririye n'amarira yabaye menshi wanamubwira uti ababyeyi n'ibiki umuhungu yabona ko biri buzemo ababyeyi imiryango amategeko akavuga ati kamushyire mu rugo induru zihoshe ariko atari uko agukunze ariko ari ukugira ngo ari uguhunga ibibazo urumva rero urwo rugo orinoru n'ubundi ntabwo ruzaba urugo hajemo irari hajemo amarangamutima y'uko yaguteye inda ubwo mbese muhujwe n'irari n'amarangamutima kandi urugo rurenze irari rurenze amarangamutima rurenze ibyo byose hanyuma mwamara kubana rero kubera ko ryarari ryashize na bya bibazo byakemutse divorce zigatangira mukananirwa guhuza umwe yavuga be undi akavuga se umwe yavuga se undi akavuga urumva ntimuhuze ururimi mugahora mukubana ibibazo byanyu bigahora ari ibibazo ubundi ikibazo cyakabaye gikemuka byoroshye kikagarukira mu kagari kandi ari akabazo gato n'ubusanzwe mu rugo ntabwo abantu bapfa ibintu bikomeye habanza ari twa tuntu duto hari abapfa korogati hari abapfa igikombe gusa hari amazi yo muri dushe utuntu nk'utwo noneho iyo nta kominikasiyo ihari ngo mwicare utwo tuntu mudusotinga utu munababarirane munabiganireho munabikemure tuza kubyara ibindi by'ingutu bikabyara amakimbirane noneho ugasanga umugabo ntagishaka gutaha muri rwa rugo ndetse yakwibonera n'undi umunezeza akagoroberezayo cyangwa agashaka n'izindi nshoreke hahandi bavuga ngo urugo rubi ngo rurutwa ngo na gereza urumva bikaba ibibazo rero umuntu mwahujwe n'irari mugahuzwa n'amarangamutima kenshi ntabwo aba ari isezerano ryavuye ku mana none ubu kugira ngo tumenye Imana yatugeneye tuzabamenya dute rero tuzamenya dute ko atari irari tuzamenya gute tuzamenya nyine gute ni iyihe sitarateji umuntu yakoresha kugira ngo amenye umuntu we wa nyawe ubwo ndi kuvuga ku bantu nyine bitegura n'ubundi turi kuvuga ku rubyiruko ku rubyiruko rwitegura harimo nubwo twavuze ngo abakobwa bimeze gutya abahungu bimeze gutya twagiye muri kote navuga zituma batubaka ariko noneho hari abantu bashaka kubaka ntabwo ari bose sibyo noneho rero ba bandi bashaka kubaka afite ikibazo cyo kumenya ngo umuntu tuzabana namenya gute ko ari wo Imana yangeneye ni ikibazo gikomeye ikibazo gikomeye kandi twashyiramo ubusobanuro bwinshi ntiburangire none aha ngaha nakubyibuze twasamarazinga icyo kibazo nanjye ndagifite urumva ku bantu b'abakirisitu bo baranabisengera akajya mu butayu hari umudamu ejo numvaga avuga ati ngewe urugo rwanjye nararusengeye mbere nsengera n'abana banjye ahubwo avuga ati mfite urugo rurenze uko nasabye icyo ni icya mbere no gusenga cya kabiri gusenga ibyo byo ndabyemera gusenga urabyemera gusenga guhindura byinshi yego hari n'ikindi rero
ubundi umuntu mbere na mbere agomba kuba azi icyo ashaka mu buzima bwe, yego, yaba umukobwa yaba umuhungu, ukagira kondisiyo ushaka ku muntu ushaka ko muzabana ubuzima bwawe bwose, izo umushakaho, ibintu ushaka kuri uwo muntu muzabana. Ukaba uzi ngo wenda ndashaka umugabo utarakara cyane, ndashaka umugabo unkunda, ndashaka umugabo unyubaha, ndashaka ngira ngo urabyumva nawe wongeramo akandi ufite avenir, ufite avenir, ashobora kuba adafite n'amafaranga ariko afite icyerekezo cyiza. Noneho muri ibyo bintu wasetinze, niba ari 10, reka tuvuge niba ari 10 cyangwa tuvuge niba ari 6, iyo ugize Imana ukamubonaho 4, kuko byose ntiwabibona nawe wowe bawujuje byose, ntabwo wabibona ko hari igihe ubona 1, 2, 3, ubundi ugasanga cya kindi kibi nicyo kibi cyane kandi wabonaga ari we wanyawe. Tuvuge ibyo byose arabifite, ibyo byose yifuza arabifite, ariko ugasanga rwose afite defo utabasha kwihanganira, kandi ari kamwe akadefa ari kamwe, kandi rwose wabonaga ari we waba wanyawe. kuki ukisa akadefo? Ni defo, se nkita gake nyine ni akadefo n'ubundi, kuko mvuze nk'isa akadefo kuko kaba ari akadefo kamwe, wenda aragukunda, arakubaha, ateye uko ubyifuza, bya bindi byose umwifuza arabifite, ariko afite defime izihagarariye mbi imwe ubona yagorana kuyihanganira. Wenda tuvuga afite nka defime y'ubushurashuzi, cyangwa se afite defime y'ubusinzi, wenda ibindi byose arabyujuje, ariko rwose ni umusinzi bya burundu. Nyamara biragoye kumenya umuntu muzabana. Umva rero nkubwire, biragoye, reka nkubwire, biragoye. N'ubundi ikintu cyiza cyose kiragorana, kandi ikintu cyiza cyose gisaba igitambo, sacrifice, kandi ikintu cyiza cyose gifata umwanya, igihe. Urumva buriya kiriya gihe cya fiançailles cyangwa cya relationship ni igihe muba muhawe cyo kugira ngo mwigane, ni time, ni igihe muba muhawe cyo kwigana, mukamenyana. Nubwo umuntu ari mugari ntawamenya umuntu wese, hanyuma ukaza kugira gutya, ukaza kugera kuri iyo defo ukayimubonana, sibyo? Ntimumenyanye, hari ibintu ibyo ari byo byose umuntu atakwihishamo, uko byagenda kose hari n'akantu ubona yagahisha, ariko ukabona ukakavumbura, hari agasayini ubona. Noneho rero nk'uko ubivuze, iyo ubonye iyo ngeso afite mu buzima bwawe, ukagerageza rimwe kubyishyiramo, ukagerageza bwa kabiri kubyishyiramo ko wabishobora, ukabona biranze pe muri wowe, icyo kintu iteka mwagipfa, ukumva ubuze amahoro mu buzima bwawe. Ni hahandi njye nakugira inama wowe udukurikiye, cyangwa nawe kuko uri urubyiruko, na kameramani n'urubyiruko, rwose uhita ubireka aho ngaho. Rero aho bipfira cyane cyane ku bakobwa, ni mwebwe mugira iyo ngeso yo kuvuga ngo buriya nuko ataranshyira mu mago, buriya nitugera mu rugo nzamuhindura. Ako kantu rero ndagira ngo nkavugeho, niba ubonana umuntu ingeso akigutereta, mu gutereta umuntu aba agerageza kugira n'utwahisha, aba agerageza no kwitwara neza na disipurine nyinshi. Iyo mugeze mu rugo rero aravuga ati icyo nashaka ndakibonye, n'icyo atakweretse urakibona, na cya kindi wabonaga kikuba inshuro udashobora kumenya, kuko agikurayo neza. Niba yanywaga agacupa kamwe, noneho ajya mu kabari agatangira gutaha saa 5, watangira kumuhamagara uti ko watinze, ati ahubwo winsakuriza ndi kumwe n'abandi, akaza kuza yacaginze, akavuga ati buriya namwihishemo kera naravunitse, none reka nze mwereke neza namugejeje mu rugo. Noneho akomeza no gusakuza, akageza saa 8 cyangwa akaza bucya, cyakaza nakudira. Ujye rero wemera ikintu uzi kuzashobora, nubona utagishoboye, aho kugira ngo ujye gusenya urugo, wasenya fiançailles.
ukamubwira uti mukiri muri fiyansaye biroroshye ni byiza nibyo birababaza birakomeretsa ariko si kimwe no kujya mu rugo uzababariramo imyaka y'ubuzima bwawe for the rest of your life. ubwo ni ukuvuga ngo igihe cyose uri kudetingana n'umuntu ukamubonaho defu utazabasha kwihangana. aha ndi kuvuga ariko defu utazabasha kwihangana kuko defu zo ntago zabura ujye ubivamo hakiri kare kandi nubona uzashobora kubyihanganira nta kibazo kubera ko ubwo ni ukuvuga ngo ntabwo uzajya gutongana ntabwo uzajya gukompureninga uzaba waragiye ubizi nta gishya hanyuma usabe n'inema yo kubyihanganira no kubyakira kuko nta muntu uhindura undi. umuntu na Bibiliya iratubwira ngo ubwirwa n'iki ko atahindurwa n'imbuto zawe. kwa kugera mu rugo rero ugashaka umuhindura uko ubishaka ntabwo bishoboka yaba no ku mugore yaba no ku mugabo ntushobora guhindura umuntu uko ubishaka. ariko iki kintu uvuze uti ukavuga ngo wenda ngo nuko atanshyira amago ngo nituhagera ngo azahinduka. iki kintu gisenya abantu benshi. hari ukuntu rwose ukundana n'umuntu ukavuga uti ntacyo ndamukunda nubwo ari umusinzi ndamukunda nubwo ari umusambanyi ndamukunda wenda nabona urukundo mukunda cyangwa se nitugera mu rugo azahinduka kandi koko iyo ahageze byikuba kabiri cyane. ako kantu ibyo ari byo byose nanjye ndimo najyaga numva ko nshobora kuba umuntu ashobora kuba yahinduka bitewe n'urukundo yenda gukunda ariko maze kubona ko koko ibyo uvuze ari byo. ntabwo umuntu ashobora kuba yahinduka ubwo nyine iyo ngeso ye yifite abayifite pe kandi ntaguciye mu ryo uvuga ashobora no guhinduka bitewe n'ingeso zawe imico yawe myiza kutihanganira nyine kubera ko waje ubizi uvuga uti ndamukunda nubwo ari umusinzi ariko n'uwanjye nka ya ndirimbo n'uwacu nubwo ari umusinzi n'uwacu n'uwanjye ndamukunda. rero ikintu cy'ubusinzi ahubwo ukiga sitarateji y'ukuntu uzamukuruzi neza n'ubugwaneza nubwo yaza mu gicuku yasinze ukamwakira. ndumva iryo somo ririmba riri mu migani ari hehe ryo kugira ryo ko umugabo ashobora guhindurwa n'imbuto z'umugore riri mu Bakorino. iryo somo rirahari. none hari ikibazo nibaza urukundo rurahagije kuba umuntu rwakubaka urugo urukundo rwonyine kuko abantu benshi umuntu niyo mubajije turifuza urugo rumeze gute nubwo rwose atakwerera akavuga ati ndashaka urugo rukize cyangwa ndashaka umugabo uteye wenda ngo ajye mu madetails yose ariko uko byagenda kose urukundo ruba ruri imbere y'ibindi byose. ese urukundo rwonyine rurahagije? urukundo rwonyine ntabwo ruhagije. uzi igituma rudahagije? ushobora kuba ukunda umuntu ariko mutari inshuti. gute? mutarubatse ubushuti. hasobanure neza. ushobora kuba ukunda umuntu ukunda umusore cyangwa ukunda umukobwa ariko mutarigeze muba inshuti ngo umwe mube inshuti za zindi ziri free mube nk'aba best friend se mube best friend nyine ni ubushuti wenda bwa cyane ariko hari no kuba sinzi kwisanzuranaho kuba ntacyo mwahishana kuba ntacyo watinya kumubwira kumva ni inshuti yawe magara nta kintu wamurenza nta kintu wamuhisha nta kintu wamwima nta kintu cyamubabaza uhari wanamwitangira aho bibaye ngombwa ubundi ibyo ni byo binagaragaza urukundo ariko umuntu ashobora kubwira ngo ndagukunda ariko umuhabuka cyane ku buryo n'ibintu utatinyuka kumubwira none ubwo bigenda gute niba nikundira umuntu uri timide? reka nkubwire ntabwo mwazabana amahoro. umuntu utakunze ngo mumekinge mukore mwubake ubushuti ntabwo bivamo
ntabwo bivamo kubera ko uhorana ubwoba. Cyo nicyo cya mbere. Ni wa mugabo uri butunguke hariya mugatangira kwiyegeranya. Ni wa mugabo uguhamagara akakubwira ati ndatashye, ukavuga uti nta biri mu nzira yemwe bandi mukure ibintu nimugire vuba mukoza agahabuka mugahabuka, ukagira ngo ni intarije. Ubwo wahorana uwo mutima, kandi hari ingo zimeze gutyo zirahari cyane na ndetse ahubwo n'abafiyanse yaguhamagara yakubaza ngo urihe, ugahabuka ugatangira no kubeshya, ugahimba ibitari byo kandi nta mpamvu yo kubeshya. Rero wari ubwiza ukurerega mukabipfa, ntabwo bakunda ukuri, bakunda kutoheshya. Nk'ubu ntabwo ashobora kuhamagara ngo bivuze ngo nawe urabeshya. hari abishobora kunguka ko nabeshya sinirarire. Nese reka nkubaze nk'ubu tuvuge ndi nko mu kabari, ni urugero, kandi nzi neza ko sheri wanjye adakunda akabari, atifuza no kumbona mu kabari. Namubwira ngo ndi mu kabari cyangwa akamubwira ko nagiye muri birthday. Ubwo rero ntimuri inshuti already, byamaze gupfa. Urumva ari nk'ukuntu wirengera ukabeshya wirengera. None se nuko ngo igihe cyose tuzagira aba boyfriend tugeraho tubeshya kugira ngo twirengere, ntabwo twabana. Kandi ko none ibyo ngibyo ari byo byuzuye. Reka rero nkubwiza ukuri, abashane numva mumbwire muri comment umukobwa utabeshya ngende. Oya, mu by'ukuri abantu bajye banadufasha batubwire muri comment. Yatubwire rero iki kintu cy'ikinyoma abakobwa murakigira cyane, icyo nta n'umukobwa utabeshya. Kandi noneho abakobwa benshi katuvuge n'akandi kantu tutari twavuzeho. Kubona umukobwa ufite umuhungu umwe adafite babiri atendetse arimo gutoranya cyangwa batatu, mvuze bake nanze gukabya, nka batanu cyangwa se nk'umunani. None se hari umugani numvise ngo Bagarira yose kuko ngo utazizera n'izarumba. Ntabwo uwo mugani ari wo. Kubera yuko uvuga uti kwa Franka n'ibyanga ndajya kwa Okimu n'ibyanga njye kwa Jarike ukarya n'abakomparo ukareba ufite speed korusha. Ubundi se kubera iki urinda gufata babiri wafashe umwe ukamugerageza ko n'ubundi ko fiyansaye n'ubundi atari urugo, kandi ko ntawe uguhambira mu migozi. Ibyo ko ari nabyo bituma uzana na bya bindi byo kubeshya, wasohokanye n'umwe undi ntabizi. Kubeshya hari n'igihe batana kuvuga ngo wasohokanye n'undi muhungu, ahubwo ukaba wabeshya bitewe n'ahantu uri uzi neza ko adakunda. Ngo hari nk'urugero nk'uca wundi nko mu kabari, fiyanse wanjye yenda ari umurokore yibereye aho ngaho, yanga akabari pe, adakunda no kuba wanakakandagiramo, kandi yenda uri kumwe n'abashiti bisanzwe atari n'uwo musore wenda wagusohokanye, ukaba wamubeshya kugira ngo bigende neza. Urumva rero icyo ni ikibazo. Ibyo ni bya bibazo bigenda bigasenya ingo. Niyo mpamvu ubona divorce zabaye nyinshi. Itoze kuvuga ukuri. Ese ni ko abakobwa duteye ibuye, abahungu bakunda umukobwa umwe, bose baba bapanze, nabo baba bafite benshi. Nyine byose ni defo. None se ugira ngo hari uruhande ndiho, nta ruhande ndiho, ariko njyewe mvuga umubare munini ugereranije. Ari ku ruhande rw'abahungu no ku ruhande rw'abakobwa, ababikora cyane ni abakobwa. Ni ukuvuga ngo ngendeye ku bakobwa ko nibo nzi ibyabo cyane ko nagendewe, ariko nibyo ndi kuvuga si ukuvuga ngo ugomba kugira boyfriend, ugomba kugira boyfriend, ukagira sugar daddy, ukagira ugusohokana, ukagira, kuko ba sugar daddy bo ntabwo bakunda gusohoka ngira ngo kubera ko batinya abagore babo, sibyo? Bo baba bihisha, baba babundabunda. Boyfriend we mu wamusohoka muri proud kuko baba nyine ari proud yawe. Hakaba gukorana no kurimbana ni nk'imyambaro. Ubwo ni nk'imyambaro, ariko nyine bishobora no kuba atari indyo ngiyo kuvuga ngo bashuga dadi ki, ahubwo wigenda ureba ugukunda kurusha undi, ejo hakaba haje mushyashya, ejo hakaba haje undi, ugapfa gufata usa nkaho urimo ucuzinga ahari. Reka nkubwize ukuri. Ubundi ni nabyo twatangiriyeho tuvuga ngo ese ubundi umuntu yagejeje igihe cyo gushaka, yafashe umwanzuro wo gushaka, yafashe icyemezo. Umuntu ukimeze gutyo rero ugihuzagurika, ntabwo aba yari yafata icyemezo, ntabwo aba ari muri position yo gushaka, ahubwo aba ashaka ibintu
ntabwo aba ashaka umugabo, nta nubwo aba ashaka urugo, nta nubwo aba azi urugo icyo ari cyo, nta nubwo aba yiteguye gushaka. ni ya liberite twaze tuvuga. Ni ya liberite, ni kwa gukunda ibintu, kuko umwe amuha amafaranga yo gusuka, undi akamwishyura inzu, undi akamwishyurira minerivare, cyangwa akakora n'ikindi. Urumva atari muri bizinesi se, ubwo uwo muntu se ari rede gushaka ko ntari rede no kubaka. Tuvuge ko uri rede yo gushaka. Hari igihe aba redi akabura umutipe uri redi, nabyo birashoboka. We rwose ari redi yo gushaka, yumva anabishaka, yumva n'imyaka afite ibimwemerera, cyangwa se no kubwe ari no kubisengera, na za sitarateji zose twagiye tuvuga rwose ntako aba atagize. Ariko rwose kubona umusore ufite gahunda bikananirana, ibyo ngibyo ntabwo navuga ngo biba byananiranye, ahubwo haba harimo ubwajabo. Ubwajabo ni iki? Sinzi niba iryo jambo rizi. Ubwira cyangwa gushaka kwihutira ibintu cyangwa kubyihutisha. Kuko gushaka bisaba gutekinga time. Urabizi ko umukobwa atangira gufiyanswa ngira ngo ari ku myaka 20-21, cyangwa hari n'abatangira bari no kuri 18 no munsi ya 20, usibye ko baba batemerewe gushaka mu buryo bwemewe n'amategeko. Rero hagati aho ngaho urumva ukagera ku myaka 24-25 utaramenya icyo ushaka, kandi ufiyanswa kandi uhura n'abantu, ariko kenshi atari ukuvuga ngo wabuze umuhungu muzima, ahubwo nawe ubwawe ugihuzagurika utaramenya icyo ushaka, utaramenya uwo ushaka. Kandi nakubwiye ngo mu kurambagiza cyangwa mu kujya gufata choice no guhitamo uwo muzabana, wagombye kubuza ibyo ushaka kuri uwo muntu mbere ya byose. Wabisengeye, cyangwa niba utanabisengeye wasetinze izo goals, noneho wagombye kugera muri ya myaka 23, 24, 25 waramenye icyo ushaka. Kuko ushaka no guhura n'uwo muntu ukabona ni mwiza, uramukunze, ameze uko ushaka, ariko hakazamo cya kindi cyo gukunda ibintu. Ariko se ko ntanze afite, wenda afite na avenir rwose, ariko ntanze afite, nta n'imodoka, ariko zikaba nyinshi. Rero nibyo bibazo bisigaye bihari. Umubonye we nta gahunda afite yo gushaka, umubonye wujuje ibyo byose ushaka, ariko rwose akaba kirimo gushaka iryo heza. Icyo mvuga yakurambagije, yaguterese, ariko we ntakubwire gahunda y'urugo, kandi wowe ubona rwose yujuje ibyo wifuza. Higa abakobwa hari ikibazo tugira, ntabwo ari twebwe twiporopoza, turaporopozwa. Hari nk'igihe no umuhungu mubona pe bose akaza akagushyira mu rukundo, mukarujya mukabona murakundana, akabona niyo gahunda ishobora kuba yaba, ariko ugategereza ko azagira icyo akubwira ugaheba. Ariko ubu wari uzi ko nkanjye kansara w'imiryango nkura n'ikibazo gikomeye. Uzi ko abasore bagejeje icyo gihe cyo gushaka avuga ati mfashe umwanzuro wo gushaka, aho kugira ngo ashake umukobwa yashaka umufiyemeri wabyaye, cyangwa agashaka umudivorce. Kubera iki? Bakubwira bose ikibazo kivuga ngo abakobwa b'iki gihe ntibari siriyasi, ntabwo bazi urugo icyo ari cyo. Ikindi cya kabiri, bakunda ibintu, nta rukundo bafite. Nyine barabafashe nka kwa kundi bavuga ngo umukobwa umwe agatukisha bose, kuko ari ikibazo kimaze gufata indi ntera kandi cyiganje, bose babashyira mu gatebo kamwe kugira ngo azamenye umukobwa uri siriyasi ugamije kubaka, atagamije ibintu. Urumva nyine ikintu umuntu akora ikintu ari umwe cyangwa babiri batatu bakica sosiyete. Rero icyo kintu hanze aha ngaha mu rubyiruko kirahari, ukimenye unakimenye. Ugasanga umuhungu w'imyaka 35 arashaka gushaka umugore w'imyaka 35 cyangwa umuruta. Wamaze uti se ni ukubera iki? Nibo bazi kubaka. Abakobwa ntabwo bazi icyo bashaka, barasireyinga, bararyoshya, barashaka uburenganzira burenze, barashaka ibintu tudafite. Urumva, barashaka ibirenze, arashaka kuza mu byuzuye kandi nta ruhare yabigizemo. Ugasanga rero icyo kibazo hanze aha kirahari cyane cyane. Rero ni ukuvuga ngo abagabo ntibabuze, ahubwo bafite ubwoba bw'ibyo bintu. Dukora iki sasa? Nkatwe abakobwa
ivugire rero kuzira bagenzi bacu ivugire turi kuzira nyine ngo umugabo umwe agatukisha bose ubwo ndi kuvugira abagenzi bagiye bakeneye abagabo bafite bazi ndajya twabizeye bazi icyo bashaka nyine bagejeje igihe cyo gushaka banifuza gushaka batakiri muri iyo mikino y'ubusirere kaba ariko mbyita twabagiriye ihe nama nanjye numvireho njyewe ikintu nabonye nubwo umukobwa w'umwe agatukisha bose ariko buriya abantu Imana yabahaye ubwenge yego cyane cyane abahungu Imana yabahaye ubwenge bwo gushishoza no kurambagiza kuko ni inshingano yabo rero ndahamya ko umukobwa witwaye neza witwaye neza ufite aho ukora ufite iwanyu ufite abakuzi ufite aho yakubonye baranababaririza yego urumva kurambagiza sera cyabaho nka kera bari bakinaga baranga ubundi byakabayeho kandi n'ubu biriho iyo hatajemo iryo rari ubundi niryo ryishe ibintu na emotions n'amarangamutima kuko murabita biba papa ariko ubundi bitabaye ibyo abahungu baba babazi kereka ari umuhungu utaba mu gihugu cyangwa akubonye muhuriye ahantu atazi muhuriye social media nabyo nyine ubu nabyo ni ibibazo akaba nyine nta hantu akuzi nibyo bigorana ariko ubundi kenshi abenshi mbona bashaka abo biganye muri za segonderi cyangwa se abo baturanye cyangwa se afite inshuti ye imuzi ibintu nk'ibyo wenda abantu baturuka mu nce z'icyangugu munyihanganire ngiye kubateraho komenti ubwo niyo mpamvu abantu baturuka muri ziriya nce bakunda gushakana ko mbona bakunda gusa nk'abironda akenshi ujya kubona ukabona aremeye agisubiye mu cyaro agiye kumuzana erega kera niko byahoze ubundi kera ntabwo ubundi umuhungu yavuganaga n'umukobwa imiryango niyo yavuganaga bakavuga bati umuryango wa kanaka tuzi mama we tuzi se tuzi basaza be tuzi ko bubatse tuzi ko byose noneho rero imiryango igahaguruka ababyeyi bagahura mwadushyingira yego twabashyingira nabo bakurikije uko babazi noneho umukobwa bikazamugeraho nyuma umuhungu niwe wabaga abifitemo uruhare n'umuryango we urumva rero izo ngo zararambaga kubera ko nubwo wenda kera habagamo bukandamize ibyo byo ntitubyirengagize ntibamunshimiye se ntamukunda nyine niwo wari umuco kandi byarabafashaga nta n'icyo byari bitwaye mu gihe icyo nyine kuko si cyo tukirimo abantu barubakaga kandi bakabinezererwamo bakabyishimiramo n'ubu ngaho hari aho bikiri nko mu bice bya za Uganda hari aho bikiri cyangwa n'umurenge ngira ngo ariko ubu noneho ntabwo wenda aricyo kinyejana turimo turi muri digitali yego ubu rero nanone niyo mpamvu usanga ab'icyangugu bakururwa n'ab'icyangugu ibintu byarakomeye akavuga ati ndemera nsubire iwacu mu cyaro ejo nabonye ubukwe bwabereye ku nkombo umusore wo ku nkombo n'umukobwa wo ku nkombo ngira ngo niba baravuye hano mu mujyi bakajya gukorera ubukwe ku nkombo iwabo menya niyo mpamvu abadiyasipora bo hanze bumva nyine baprefera gushaka abakobwa b'iwabo mu Rwanda hanze ho hari ikibazo gikomeyeho ntabwo abanyarwanda bariho badiyasipora ashobora gushaka umunyamahanga badahuje imico badahuje imyitwarire n'imyumvire ko hanze ho kubaka biragoye kuko ibihugu byo hanze bifavoriza divorce cyane ugasanga nta no kwihangana kurimo amakontra yo n'ay'abazungu abanyarwanda bo nta makontra bagira ariko nyine nubwo bashakana hanze usanga priorite bayihaye umugore n'umwana
cyane. Ugasanga umugabo rero niyo yakora rya kosa risanzwe ryoroshye, umugore ashobora kubyuka akavuga ati ngewe ntabwo nkishaka kubana nawe, sinkigushaka. Yego, akagenda bakamuha divorce akavuga ati mudusepare singushaka, kandi ntibabaze n'ibimenyetso, ntibateke nk'uko mu Rwanda usanga baba bagomba kubanza kubaza ibimenyetso iki n'ibyo. Oya, hari aho umuntu yavuze I'm tired of you, bahita babyo divorce nta bintu byinshi. ibyo bafite politiki yabo bakina, barabyoroheje rero. Nk'umuntu w'umunyarwanda akavuga ati iyi mico ya hano se ubu nashaka umuntu wa hano, ni ugusubira mu rugo. Ariko nanone basigaye babishyiramo ubukomisiyoneri, nabyo ukabona si byiza. Cyangwa abantu bagahura Facebook cyangwa Twitter n'ahandi, ugasanga umuntu ntuzi umuntu ushatse. Nabyo biba byeze muri iyi minsi. Ntabwo wabonye basezeranye akarangiza ubukwe, nubwo tudashatse kubivuga, ubukwe bukarangira ntibanabane. Cyane rwose. Mama Queen, ukuri ndagushimiye ku kiganiro cyiza tugiranye tugana ku musozo. Nzi ko umuntu wakurikiye iki kiganiro harimo byinshi cyane bishobora kuba byagira icyo bimufasha cyangwa se byagira icyo bimuhindurira, cyane cyane ku rubyiruko nibwo twibanzeho uyu munsi. Abandi bo ku rundi ruhande mutwihanganire, namwe tuzabafatira umwanya wanyu. Turi ku rubyiruko ubu ngubu. Inama waha aba bana b'abakobwa, inama waha aba bana b'abahungu bageze mu gihe cyo gushaka, harimo inzitizi nyinshi, haba ku bahungu haba ku bakobwa, zigiye zitandukanye mu buryo bumwe cyangwa ubundi, biri gutuma abantu batinya gushinga ingo, cyangwa se n'abazishinze ntibibahire, cyangwa se anyway hari intera ihari yo kugumirwa. Yes, muri rusange abo bose gira message utambutsa numva. Yes, tugana ku musozo. Urakoze cyane. Reka wenda mbisoze gutya, mbisamarayizinge gutya. Wenda mfate ku mishinga migufi n'imiremire, mukiga urugo rwanyu uko ruzaba, uko murushaka, mukarurema, mukarusengera muri kumwe, mukajya inama, mukareba niba muhuriza ku bintu byinshi, cyangwa se n'ibyo mudahurizaho. Wenda umwe abyumva ukwe n'undi abyumva ukwe, mukaza gushaka aho muhurira. Mwabona mufite aho muhurira byoroshye, bikaborohera. Mwabona mutajya muhuriza ku bintu byinshi, rwose fiyansaye mukayireka. Niba hari ibintu byinshi mudahurizaho, ugasanga iteka murasa nk'abazamuka imisozi muganira, mugasanga iteka ikiganiro cyanyu, kominikasiyo yanyu iraruhanyije cyane, mumenye ko nimugera mu rugo bizabarushya. Ikindi rero namara impungenge urubyiruko muri rusange, nibareke kujeneraliza ngo niba azi umuryango utarabayeho neza cyangwa wabona ahandi ngo yumve ngo nawe niko bizamugendekera. Ndabamara ubwo bwoba pe. Iyo ufashe inshingano ukavuga uti amateka ngewe ndayanze, ari byo twita karande, ibyambayeho bibi nzabirwanira, nzabiharanira ko bitazagera mu muryango wanjye. Urwo rugo ruba rwiza, kandi mwebwe babiri mubigiramo uruhare, nimwe mubikora. Paradizo yo mu isi nimwe muyirema, bitewe n'intego mwihaye, kandi mukagira no kwihangana no guca bugufi no koroherana no koroshya ibibazo no koroshya ubuzima. Burya iyo mukomeje ibibazo birakomera, kandi iyo mubyoroheje biroroha.
rero nkasaba abakobwa cyane cyane bakobwa banjye bakobwa bacu dore ndi umumama mukuru niba umuntu ubona afite avenire afite ejo heza afite ibitekerezo byiza nubwo yaba adafite amafaranga reka kuvuga ngo aho kuririra mu bukode naririra muri etaje amarira yose ni amarira mayidiya. Ikindi nakubwira ngo uhamirize kujya mu bintu byuzuye utakoreye nta jambo ubigiramo nta ruhare ubigiramo nushaka gutegeka uzasanga ubigezemo ukabiriramo ukirirwa nta n'igihumbi ufite kandi uri muri etaje uyiririramo cyangwa ugendera no mu modoka abantu bazi ko unezerewe ugera ahantu ugaparika ukarira. Ifuze gufatanya n'umugabo wawe niba ubona afite icyerekezo cyiza afite ibitekerezo byiza afite avenire mufatanye musenyere umugozi umwe mufatane amaboko ntaho mutagera abantu bahuje ntaho batagera ikintu rero cyo gukunda ibintu koko kirahari bakobwa ndabizi ntimumbeshye mugabanye icyo kintu ni ukuri nugira imana ubona ubifite kandi nabwo mubana atari byo ugamije ko nimubana ari byo ugamije nanone nta mahoro muzagira ariko niba bitanahari mufatane amaboko ntaho mutagera muri mu bumwe. Murakoze cyane Imana ibahe umugisha. Reka nshimire umuntu afashe umwanya we akareba iyi video kuva aho twatangiriye kugeza aho turangirije ubahaye message kandi natwe twese twumviyeho hano uko turi hari abari inyuma ya kamera batari kugaragara ariko twese ko turi aha turi urubyiruko iki kiganiro nzi ko hari benshi kirahindurira ubuzima. Yes reka rero tubasezere mwakoze kubana natwe amahoro y'Imana abane namwe. Bye.